Ngo okay, murakaza neza kuri YouTube channel ya Nyahera Official. Nabonye mukunda ama competition cyangwa se mukunda abanyempano. Reka n'uyu munsi tugaruke ku bana batatu, ni abanyempano bakomeye cyane. Turahera kuri uyu nguyu muri kureba imbere cyane, bamwita Dieze. Ubundi akoresha izina rya Diez Kids Africa. Nyine afite abana akorana nabo, ariko nyine niwe muyobozi w'iryo tsinda rya Dieze African Kids, kandi azi kuma amenyereye ku macano menshi cyane ariyo bita The Milo Milowati, simbyibuka neza, ariko uyu mwana afite impano, arazwi cyane. Ubwo ngubwo tuvuye kuri Dieze, amazina nyamukuru yewe ni Kabosi cyangwa se Jean de Dieu. Turakurikizaho uwa kabiri, bamwita Bamo. Ubwo ni Bamporiki Innocent, azwi nka Bamo Official. Uwo wa gatatu muri kureba rero ni Joyeuse Irasubiza Joyeuse. Aba bana rero tugiye kureba impano zabo, tubona tunabashyigikire mu byo bakora. Reka duhere kuri uyu nguyu Bamo Official, turebe ibyo akora. Muraza kumbwira mwebwe uwo mubona twashyigikira, twateza imbere, twakomeza umwuga wiwe. Duhere kuri Bamo Official, ngiye no kubereka video yakoze, n'abandi bose turagenda tubagarukaho. Double Fire. Ngo nk'uko mubibonye rero, uwo ngo ni Bamo Official cyangwa se Bamporiki Innocent, afite amatsinda atatu cyangwa se afite ibikorwa bitatu ashyira kuri YouTube channel ya Bamo Official. Ubwo ngubwo harimo comedy, dance and fashion, namwe murabibonye cyane. Reka dukomeze rero twihuta, dukomeze kuri Joyeuse Official, nawe tumurebeho. Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye kinkingira. Uwo ni Joyeuse rero, indirimbo ye ni ndende, ifite iminota 5. Munyarukire kuri YouTube channel yiwe ya Joyeuse Official, mubashe kuba mwayireba muyirangize, n'indirimbo nziza y'Imana. Nawe rero afite indirimbo imwe kuri iyo channel gusa, ni indirimbo yakunzwe na benshi, imaze kurebwa n'abantu bagera mu 1000 ni indirimbo nziza cyane. Munyarukire muyirebe, munarebe saba afite, mukomeze mumukurikirane nawe. Wowe muraza kumbwira uwo mubona dukwiye gufasha, twateza imbere. Reka dukomeze rero kwa Dieze, wabyita uko ushaka, Dieze African Kids, nawe tuhanyureho turebe ibyo akora. By'umwihariko we akora ama cover, agakora na dance nawe, dore ko yifatanyije na Bamo Official muri kino gihe. Reka nawe mubashyiremo mumurebe rero, cyangwa se Dieze Kids African. Munyarukire kuri channel ye muyirebe, ni indirimbo nziza cyane. Ndabakunda cyane, duhuriye muri comment. Ciao ciao.